Nongeye kubaha ikaze bene data muri gahunda yo gusoma Bible. Nshimira mu mwese mukomeje kwifatanya nanjye. Turakomeje no mu gitabo cy'Abalewi, tugeze ku gice cya 24. Haravuga ngo itegeko ry'amatabaza yo mu ihema. Uwiteka abwira Mose ati, tegeka Abisirayeli bakuzanira amavuta aboneye ya elayo zasekuwe ya cya gitereko, kugira ngo bitume iryo tabaza rihora ryaka. Inyuma wa mwenda ukingiriza ibihamya bo mu ihema ry'ibonaniro, abariho Aroni ajya aritunganiriza iminsi yose, kugira ngo ryake imbere y'Uwiteka, rihere nimugoroba rigeze mu gitondo. Iryo rizababera itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose. Ajye atunganiriza amatabaza kuri icyo gitereko cyacuzwe mu izahabu nziza, kugira ngo ahore yakira imbere y'Uwiteka. Umurongo wa 5, ku gice cya 24, ry'imitsima yo guterekwa imbere y'Uwiteka. Kandi wenze ifu y'ingezi uyivugemo udutsima 12 utwose, ibice bya 12 bya efa ubivugwemo agatsima kamwe, bityo udutereke ibirundo 2 kuri ya meza y'izahabu nziza imbere y'Uwiteka. Ikirundo kimwe kibemo 6. Ku kirundo cyose ugere ku mubavu uboneye, ube kuri iyo mitsima ari urwibutso, ari ituro ryo guturwa iteka, rigakongorwa n'umuriro. Uko isabato itashye, ajya ayitereka imbere y'Uwiteka mu butereko bwayo, abikorera Abisirayeli bibisezerano bitazashira. Kandi iyo mitsima ijye ibi ya Aroni n'abana be, bajye bayirira ahantu hera. Itegeko ritazakuka ritegetse ko imubera iyera cyane mu maturo n'ibitambo bitambirwa Uwiteka, bigakongorwa n'umuriro. Umurongo wa 10, ku gice cya 24, urubanza rw'uwavumye izina ry'Uwiteka. Umuhungu w'Umwisirayelikazi yabyaranye n'Umunyegiputa, yari yaravanyeyo n'Abisiraheli, atonganira mu ngando n'Umwisiraheli. Uwo muhungu w'Umwisirayelikazi atuka rya zina ararivuma, bamuzanira Mose. Nyina yitwa Sheromiti mwene Diburi wo mu muryango wa Dani. Bamukingiranira kugira ngo bageze igihe babwirirwe ibyo Uwiteka yategeka. Uwiteka abwira Mose ati, jyana uwamvumye inyuma y'ingando, abamwumvise bose bamushyira ibiganza ku mutwe, iteraniro ryose rimwicishe amabuye. Kandi ubwira Abisirayeli uti, uzavuma Imana ye wese azagibwaho n'icyaha cye, uzatuka izina ry'Uwiteka ntakabure kwica. Iteraniro ryose ntirikabure kumwicisha amabuye, naho yaba umunyamahanga cyangwa kavukire, natuka izina ry'Uwiteka azicwe. Uzakubita umuntu akamwica ntakabure kwicwa. Uzakubita itungo akaryica aririhe. Ubugingo burihoho ubundi. Umuntu natera mugenzi we inenge yiturwe nk'ibyo yagiriye undi. Kuvuna igufwa guhorerwe ukundi. Ijisho rihorerwe irindi. Iryinyo rihorerwe irindi. Uko yateye undi muntu inenge aba ariko yiturwa. Ubishe itungo aririhe, uwishe umuntu ahorwe. Kavukire n'umunyamahanga mujye mubasangiza itegeko rimwe, kuko ndi Uwiteka Imana yanyu. Mose ategeka Abisirayeli, bajyana inyuma y'ingando uwavumye Uwiteka, bamwicisha amabuye. Abisirayeli bagenza uko Uwiteka yategetse Mose. Igice cya 25, haravuga ngo umwaka wa 7 wo kuraza ihinga. Uwiteka abwirira Mose ku musozi wa Sinayi ati, bwira Abisirayeli uti, nimumara kugera mu gihugu nzabaha, icyo gihugu kizajya kiziririza Uwiteka isabato. Uzajya ubiba mu murima wawe mu myaka 6, kandi mu myaka 6 uzajya wanganya amahage y'imizabibu yawe, kandi abarimo usarura imyaka yabyo. Ariko umwaka wa 7 uzajye uba isabato yo kuraza igihugu ihinga, yo kuziririzwa Uwiteka. Ntukawubibemo ku murima wawe, ntukawanganyemo amahage y'imizabibu yawe. Kimeza ntuzayisarure. Inzabibu zo ku muzabibu wawe utogoshwe nazo ntuzazisarure. Uwo mwaka ujye uba uwo kuraza igihugu ihinga. Kimeza y'igihugu yo muri uwo mwaka w'isabato ijye ibabera ibyo kurya wowe n'umugaragu wawe n'umuja wawe n'umukozi wawe ukorera ibihembo n'umunyamahanga ugusukiyeho, n'amatungo yawe n'inyamaswa zo mu gihugu cyawe. Ibyo byose kimeza yacyo ijye ibibera ibyo kurya. Umurongo wa 8, umwaka wa 50 wa Yubile. Kandi ujye ubara amasabato y'imyaka 7. Imyaka 7 iminsi uzamara izaba amasabato 7 y'imyaka. ariyo myaka 49.
maze ku munsi wa 10 w'ukwezi kwa 7 uzajya uzerereza ihembe barivuze ijwi rirenga. Ku munsi w'impongano aba ariyo uzerereza ihembe mu gihugu cyanyu cyose. Mujye mweza umwaka wa 50 mu gihugu cyose, murangire abo muri cyo bose umudendezo. Uwo mwaka ujye ubabera uwa yubile. Muri wo mujye musubiza umuntu wese muri gakondo ye, kandi umuntu wese asubire mu muryango we. Uwo mwaka wa 50 uzababera uwa yubile, ntimukawubibemo, ntimukawusaruremo kimeza cyangwa imbuto z'imizabibu itogoshwe, kuko ari umwaka wa yubile. Ujye ubabera uwera, mujye murya kimeza yo muri wo muyisoromyemo. Muri uwo mwaka wa yubile mujye musubiza umuntu wese muri gakondo ye, kandi nugira icyo ugurisha mugenzi wawe cyangwa nugira icyo ugura kuri we, ntimukariganyane. Uko imyaka ingana ikurikiye uwa yubile aba ari kugura kuri mugenzi wawe, nawe akugurisha nk'uko imyaka y'amasaruro ingana. Uko ubwinshi bw'iyo myaka bungana aba ari ko wungura igiciro, kandi uko ubuke bw'imyaka bungana aba ari kugitubya, kuko umubare w'amasaruro ari wo akugurisha. Ntimukariganyane, ahubwo mutinye Imana yanyu, kuko ndi Uwiteka Imana yanyu. Nicyo gituma mukwiriye kumvira amategeko yanjye no kwitondera amategeko yanjye mukayumvira, nuko muzaba mu gihugu amahoro. Kandi ubutaka bwacyo buzeramo imyaka, muyihage mube muri cyo amahoro. Ariko nimuvuga muti, tuzajya dutungwa n'iki mu mwaka wa 7 ko tutazabiba ntidusarure, nuko mu mwaka wa 6 nzajya mboherereza umugisha ntanga, ubutaka buberereremo uburumbuke, bubatunge imyaka 3. Kandi ku mwaka wa 8 muzajya mubiba murya ibigugu, mutarageza ku wa 9 ngo musarure, muzajya murya ibigugu. Ubutaka ntibukagurwe ngo bukunguranywe, kuko ari jye nyirabwo, namwe mukaba basuke bansukiyeho. Mu gihugu cya gakondo yanyu cyose muzajya mwemera ko ubutaka bucyungurwa n'uwari nyirabwo. Mwene wanyu nakena akagura kuri gakondo ye, umucunguzi urushijeho kuba bugufi bwe azacungure icyo mwene wabo yaguze. Umuntu nabura umucunguzi akaba ahindutse umutunzi, akabona icyo kwicungurira, aba ari imyaka gakondo iyo yaguriwemo, asubize uwayiguze igisigaye ku giciro cyayo, abone uko asubira muri gakondo ye. Ariko natabasha kwicungurira, iyo yaguze izagumanwa n'uwayiguze ageze ku mwaka wa yubile, maze izakomorwe n'uwo mwaka wa yubile, abone uko asubira muri gakondo ye. Umuntu nagura inzu ye iri mu mudugudu ugoswe n'inkike z'amabuye, yemererwa kwicungura umwaka utagabanyije utarashira. Uwo mwaka utagabanyije utarashira yashaka yayicungura. Ariko nidacungurwa umwaka utagabanyije utarashira, iyo nzu iri mu mudugudu ugoswe n'inkike izabe ikunguranijwe n'uwayiguze, ibiye mu bihe byabo byose, ntizakomorwe n'umwaka wa yubile. Ariko amazu yo mu mihana itagoswe n'inkike azahwanye n'imirima y'umusozi yacungurwa, kandi azakomorwe n'umwaka wa yubile. Ariko imidugudu y'Abalewi siko imeze. Amazu yo mu midugudu ya gakondo y'Abalewi bemererwa kuyacungura igihe cyose. Umwe mu Balewi nadacungura inzu, iyo nzu yaguzwe mu mudugudu wa gakondo ye izakomorwe n'umwaka wa yubile, kuko amazu yo mu midugudu y'Abalewi ari gakondo yabo mu Bisiraheli. Ariko imirimo igose imidugudu y'Abalewi ntizagugwe, kuko ari gakondo yabo iteka ryose. Mwene wanyu nakena akananizwa gukora n'intege nke imbere yawe, ujye umufasha, mubane nk'umunyamahanga n'umusuhuke ugusuhukiyeho. Ntukamwake inyungu cyangwa ibirenze, ahubwo utinye Imana yawe, kugira ngo mwene wanyu abone uko abana nawe. Ntukamuguririze ifeza zawe kumwaka inyungu, cyangwa ibyo kurya byawe ngo uzamwake ibirenze. Ndi Uwiteka Imana yanyu, yabakuriye mu gihugu cya Egiputa kuba igihugu cy'i Kanani, ababera Imana. Kandi mwene wanyu nakenera imbere yawe akigura nawe, ntukamukoreshe nk'imbata, ahubwo abane nawe nk'umukozi wawe ukorera ibihembo, cyangwa nk'umusuke agukorere ageze ku mwaka wa yubile. Uwo mwaka uzamukomorane n'abana be, asubire mu muryango we no muri gakondo y'abasekuruza.
kuko abo ari imbata zanjye nakuye mu gihugu cya Egiputa, ntibakagurwe ngo babe imbata. Kandi ntukamutwaze igitugu, ahubwo utinye Imana yawe. Ariko imbata zawe z'abagabo n'abagore uzagira zijye ziba mu mahanga akugose, aba ariyo mujya muziguramo. Kandi abasuke basukiyemo n'urubyaro rwabo ruri muri mwe babyariye mu gihugu cyanyu, nabo mwabaguramo imbata zikaba gakondo zanyu. Muzazirage n'abana banyu babazungura zibe gakondo yabo, muzakomeze kuzigira imbata iteka. Ariko bene wanyu Abisirayeli ntimukabatwaze igitugu. Kandi umunyamahanga cyangwa umusuke ugusukiyeho nahinduka umukire, mwene wanyu agakena imbere ye, akigura n'uwo munyamahanga cyangwa umusuke ugusukiyeho cyangwa n'uwo mu muryango we, amaze kugurwa yacungurwa umwe muri bene se yamucungura, cyangwa se wabo cyangwa mwene se wabo cyangwa mwene wabo wa bugufi wese yamucungura, cyangwa nawe ubwe yahinduka umukire yakwicungura. Azabarira imyaka wamuguze ahereye ku mwaka yiguriye, nawe ageze ku mwaka wa yubile. Igiciro kimucunguza kizabane n'umubare w'iyo myaka. Igiciro cyayo gicibwe nk'uko ibiyambo by'umukozi biri. Niba imyaka isigaye ari myinshi uko ingana aba ariko asubiza igiciro kimucunguza kivuye mu biguzi yaguzwe. Niba imyaka yo kugeza ku wa yubile hasigaye mike, ayibarire uwamuguze uko imyaka ingana, aba ariko amusubiza igiciro kimucunguza. Abane nawe ameze nk'umukozi ukorera ibihembo by'umwaka, ntakamutwarize igitugu imbere yawe. Kandi nadacungurwa na kimwe muri ibyo, umwaka wa yubile uzamukomorane n'abana be, kuko Abisirayeli ari imbata zanjye ubwanjye, ni imbata zanjye nakuye mu gihugu cya Egiputa, ndi Uwiteka Imana yanyu. Igice cya 26 ngo andi mategeko y'Imana. Ntimukareme ibigirwamana by'ubusa, ntimugashinge igishushanyo kibajwe cyangwa inkingi y'amabuye, kandi ikibuye cyabajweho ibishushanyo ntimukagishyirire mu gihugu cyanyu, kugira ngo mwikubite imbere yacyo, kuko ndi Uwiteka Imana yanyu. Mujye muziririza amasabato yanjye, mwubahe ahera hanjye, ndi Uwiteka. Umurongo wa 3, igice cya 26 haravuga ngo ibyo Imana isezeranya Abisirayeli ntibayumvira. Ibyo Imana isezeranya Abisirayeli ntibayumvira. Nimuhora mwumvira amategeko yanjye, mukitondera ibyo nategetse mukabyumvira, nzajya mbavubira imvura mu bihe byanyu, ubutaka buzajya bwera imyaka yabwo, ibiti byo mu mirima bizajya byera imbuto zabyo. Ihura ryanyu rizageza mu isarura y'inzabibu, iryo sarura rizageza mu ibiba. Muzajya murya ibyo kurya byanyu muhage, mube mu gihugu cyanyu amahoro. Kandi nzaha igihugu kugira amahoro, muzaryama ari ntawe bateye ubwoba, kandi nzamaraho inyamaswa z'inkazi, kandi inkota ntizanyura mu gihugu cyanyu. Muzirukana ababisha banyu bagushirizwe n'inkota imbere yanyu. 5 muri mwe bazirukana 100, 100 muri mwe bazirukana abantu inzovu. Ababisha banyu bazagushirizwa n'inkota imbere yanyu. Nzabitaho mbororotse mbagwize, nkomeze isezerano ryanjye namwe. Muzarya ibigugu bya kera, mudahe ibigugu kugira ngo mubone aho muhunika ibishya. Nanjye nzashyira ubuturo bwanjye hagati muri mwe, umutima wanjye ntuzabanga. Nzagendera hagati muri mwe, mbe Imana yanyu, namwe mube ubwoko bwanjye. Ndi Uwiteka Imana yanyu yabakuye mu gihugu cya Egiputa, kugira ngo mutaba abaretwa babo. Nabatuye umutwaro wabahetamishaga, bagendesha mwemye. Umurongo wa 14, igice cya 26 haravuga ngo Imana ibaburira ntibayumvira. Ariko Imana ibaburira nibatayumvira. Ariko nimutanyumvira, ntimwitondera amategeko yose, kandi nimwanga amategeko yanjye, imitima yanyu ikanga amateka yanjye urunuka, bigatuma mutitondera amategeko yanjye yose, ahubwo mukica isezerano ryanjye, nanjye zabagenza ntya. Nzategeka ibiteye ubwoba ko bibatera, urusogobero n'ubuganga bizabamaramo amaraso, byonze imitima yanyu. Muzabibira ubusa, kuko ababisha banyu ari bo bazabirya. Kandi nzabaza igitsure cyanjye kuri mwe. Muzaneshwa n'ababisha banyu, muzatwarwa n'abanzi banyu,
muzahunga ari ntawe ubirukana. Ibyo nibidatuma munyumvira, nzongera karindwi kubahanira ibyaha byanyu. Nzacogoza kwihimbaza, mwihimbariza amaboko yanyu, nzahindura ijuru ry'iwanyu nk'icyuma, n'ubutaka bwanyu nk'imiringa. Amaboko yanyu azapfa ubusa, kuko ubutaka bwanyu butazera imyaka yabwo. Ibiti byo mu gihugu bitazera imbuto zabyo. Kandi nimukomeza kunyuranya nanjye, mukanga kunyumvira, nzongera kandi karindwi kubateza ibyago bihwanye n'ibyaha byanyu. Nzabaterereza inyamaswa zo mu ishyamba, zibanyaga abana banyu, nzirimbura amatungo yanyu zibatubye, inzira zanyu zisibe. Ibyo nibidatuma mwihana mukampindukirira, ahubwo mugakomeza kunyuranya nanjye, nuko nanjye nzanyuranya namwe, kandi ubwanjye nzabakubita karindwi mbahora ibyaha byanyu. Nzabaterereza inkota ibahora kwica isezerano ryanjye, muteranirizwe mu midugudu yanyu, maze mboherezemo mugiga. Mugabizwa ababisha banyu, n'imvu n'inkoni mwishingikirije niyo mutsima wanyu. Abagore 10 bazajya bokereza imitsima yanyu mu cyokezo kimwe, bayibagerere murye itabahagije. Ibyo byose nibidatuma munyumvira, ahubwo mukanyuranya nanjye, nuko rero nanjye nzanyuranya namwe, mfite umujinya mwinshi, mbahanira ibyaha byanyu karindwi. Muzarya inyama z'abangu banyu n'iz'abakobwa banyu muzazirya, kandi nzatsemba amasengero yanyu yo mu mpinga z'imisozi, nzatema nce ibishushanyo byanyu bishinze byerejwe izuba. Nzajugunya intumbi zanyu ku bimene by'ibigirwamana byanyu, umutima wanjye uzabanga urunuka. Nzahindura imidugudu yanyu imisaka, ahera hanyu nzahahindura amatongo, sinzahumurirwa n'impumuro y'ibyo munyosereza. Nzahindura igihugu cyanyu amatongo, bitangaza ababisha banyu bagituyemo. Nanjye nzabatataniriza mu mahanga, mbakurikirane nk'uyu inkota, igihugu cyanyu kizaba amatongo, imidugudu yanyu izaba imisaka. Icyo gihe igihugu kizabona kwishimira amasabato yacyo kikiri amatongo, namwe mukiri mu gihugu cy'ababisha banyu. Ubwo nibwo igihugu kizaruhuka cyishimira amasabato yacyo, kikiri amatongo kizaruhuka, kuruhuka kitajyaga kiruhuka mukikibamo. Abarokotse muri mwe nzabaterereza gukukira imitsima mu bigo by'ababisha babo. Bazakangwa n'ikibabi kijyanwa n'umuyaga, bahunge nk'uko umuntu ahunga inkota. Bazagwa ari ntawe ubirukanye, bazagwana hejuru nk'abahunga inkota ari ntawe ubirukanye. Ntimuzashobora guhagarara ababisha banyu imbere, muzarimbukira mu mahanga, igihugu cy'ababisha banyu kizabamara. Abarokotse muri mwe bazasogobererezwa no gukiranirwa kwabo mu bihugu by'ababisha banyu, no gukiranirwa kw'abasekuruza kuzatuma basogobera nkabo. Umurongo wa 40:26 avuga ngo nibahanishwa n'ibyo bihano, Imana izibuka isezerano ryayo. Bazavuga gukiranirwa kwabo n'ukw'abasekuruza niko bicumuro bancumuyeho, bemere yuko kunyuranya nanjye kwabo ariko kwatumye nanjye nyuranya nabo, nkabazana mu gihugu cy'ababisha babo. Icyo gihe imitima yabo yanduye nk'imibiri itakebwe n'icisha bugufi, bakemeresha imitima ikunze ibihano byazanywe no gukiranirwa kwabo, nibwo nanjye nzibuka isezerano nasezeranye na Yakobo, niryo nasezeranye na Isaka, niryo nasezeranye na Aburahamu, nawe nzaryibuka, kandi igihugu nacyo nzakibuka. Kandi igihugu bazaba bakiretse cyishimira amasabato yacyo kikiri amatongo batakikirimo, nabo bazemeresha imitima ikunze ibihano byazanywe no gukiranirwa kwabo, kuko banze amateka yanjye, imitima yabo ikanga urunuka amategeko yanjye. Ariko nubwo bimeze bityo, sinzabata nibaba mu gihugu cy'ababisha babo, kandi sinzabanga urunuka rwatuma mbarimbura pe. Nkica isezerano ryanjye nabo, kuko ndi Uwiteka Imana yabo. Ahubwo nzabibukira isezerano nasezeranye na abasekuruza nakuriye mu gihugu cya Egiputa imbere y'abanyamahanga, kugira ngo mbe Imana yabo, ndi Uwiteka. Ayo niyo mategeko n'amateka n'ibyategetswe Uwiteka yashyize hagati ye n'Abisirayeli, abitegekeye ku musozi wa Sinayi mu kanwa ka Mose. Igice cya 27, amategeko y'imihigo n'ayo gucungura ibyahonzwe. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Abisirayeli uti, umuntu nahigura umuhigo niba ari uwo guhunga abantu, bazaba ab'Uwiteka,
bacunguzwe igiciro uzacira. Umugabo uhereye ku myaka 20 avutse akageza ku myaka 60 ujye umucira shekeli z'ifeza 50 zigezwe ku yahera. Umukobwa cyangwa umugore ujye umucira shekeli 30. Umuhungu uhereye ku myaka 5 ukageza ku myaka 20 ujye umucira shekeli 20. Umukobwa ujye umucira 10. Umuhungu uhereye ku kwezi kumwe akageza ku myaka 5 ujye umucira shekeli z'ifeza 5. Umukobwa ujye umucira shekeli z'ifeza 3. Umugabo usagije imyaka 60 ujye umucira shekeli 15. Umugore ujye umucira shekeli 10. Ariko niba uwahize ari umukene ntabashe kubona izo waciriye, ajya ashyirwa umutambyi, uwo mutambyi amucirire igiciro, acire igiciro gihwanye n'ibyo uwahize ashobora gutanga. Niba ari itungo yahize ryo mu moko batambira Uwiteka, iryo muri ayo moko ryose umuntu ahaye Uwiteka rizaba iryera. Ntakarihindure, ntakarigurane iryiza mu cyimbo cy'iribi cyangwa iribi mu cyimbo cy'iryiza. Yagurana itungo irindi, iryo yahize n'ingurane yaryo yombi azaba yera. Kandi niba yahize itungo rizira cyangwa inyamaswa izira, icyo badatambira Uwiteka agishyira umutambyi. Uwo mutambyi agicira igiciro gihwanye n'ubwiza cyangwa n'ububi bwacyo. Igiciro umutambyi agiciriye aba ari cyo kiba igiciro cyacyo. Ariko uwagihize nashaka kukicungurira agereke ku giciro uciriye igice cyacyo cya 5. Kandi umuntu niyereza Uwiteka inzu ye, umutambyi ayicira igiciro gihwanye n'ubwiza cyangwa n'ububi bwayo. Igiciro umutambyi ayiciriye aba ari cyo gihama. Kandi uwayejeje nashaka kuyicungurira agereke ku giciro waciriye igice cyacyo cya 5 ibone kuba iye. Kandi umuntu niyereza Uwiteka igice cy'umurima wo muri gakondo ye, igiciro uzacira kizatangwe n'ubwinshi bw'imbuto zibibwamo. Urugero rwa homeru rw'imbuto za sayiri rucirwe shekeli z'ifeza 50. Niyereza Uwiteka umurima we ahereye ku mwaka wa yubile, icyo giciro uciriye gihame. Ariko namwereza umurima we hanyuma y'uwo mwaka wa yubile, umutambyi ahabwa ibiguzi n'umubare w'imyaka isigaye, hagataha undi mwaka wa yubile, nuko ucira igiciro kigabanutse. Kandi uwahereje Uwiteka umurima nashaka kubicungurira agereke ku giciro waciriye igice cyacyo cya 5 ubone kuba uwe bwite. Ariko nadashaka kwicungurira uwo murima cyangwa n'abawugurishije undi, ntiwacungurwa ukundi, ahubwo uwo murima nukomorwa n'umwaka wa yubile uzaba uwera w'Uwiteka nk'uwahonzwe, uzabe gakondo y'umutambyi. Kandi umuntu niyereza Uwiteka umurima yaguze atari uwo muri gakondo ye, umutambyi amucirira igiciro gitangwa n'umubare w'imyaka isigaye, hagataha uwa yubile. Atange kuri uwo munsi igiciro waciriye nk'icyerejwe Uwiteka. Kandi mu mwaka wa yubile uzasubiranwe n'uwo yaguzeho nyiri gakondo y'uwo murima. Kandi igiciro cyose uzajya ucira kijye kiba shekeli zigezwe ku yahera gera 20 zibe shekeli 1. Keretse uburiza bw'amatungo busanzwe ari ubw'Uwiteka, kuko ari uburiza ntihakagire umuntu ubweza, naho bwaba ubw'inka cyangwa ubw'intama ni ubw'Uwiteka. Nibuba ubw'itungo rizira, abucunguza igiciro uzacira akigeretseho igice cyacyo cya 5. Niridacungurwa rigurwe igiciro uciriye. Ariko ituro umuntu atura Uwiteka burundu mu byo afite byose, naho ari umuntu cyangwa itungo cyangwa umurima wo muri gakondo ye, ntihakagire ituro bene iryo rigurwa cyangwa ricungurwa. Ituro ry'impezi nk'iryo ni iryera cyane ry'Uwiteka. Ntihakagire umuntu utuye burundu ucyungurwa, ahubwo akwiriye gupfa. Mu bimeze mu butaka byose, naho yaba imyaka cyangwa imbuto z'ibiti, 1/10 ni icy'Uwiteka, ni icyera cy'Uwiteka. Umuntu nashaka kwicungurira icyo muri 1/10 akwiriye gutanga akigerekeho igice cyacyo cya 5. 1/10 cyo mu mashyo yose cyangwa imikumbi yose muzinyura munsi y'inkoni bazibarisha zose. 1/10 ijya ibiyera y'Uwiteka. Umuntu ntakayitegereze ko ari nziza cyangwa ko ari mbi, ntakayigurane indi. Nayigurana iyo ni ingurane yayo, zombi zizaba izera kandi ntigacungurwe. Ayo niyo mategeko Uwiteka yategekeye Mose
ku musozi wa Sinayi ngo ayabwire Abisiraheli. Igitabo cy'Abalewi turakirangije, tugeze ku gitabo cyo kubara. Gahoro gahoro turiho turagenda, mu minsi iri imbere Bibiliya tuzaba tuyirangije, ntabwo tugomba gucika intege. Kandi ibi byo gusoma kuri jye biri kumfasha cyane, ndi kugenda amenya amateka menshi, ibintu byinshi birimo ntari nzi habe na gato, ndi kugenda mbimenya, biri kumfasha cyane. Nizere ko nawe rero ubikurikira hari icyo ugenda wumvamo utari usanzwe uzi. Igitabo cya Mose cya 4 cyitwa kubara. Igice cya mbere, kubarwa kw'Abisiraheli. Uwiteka abwira Mose mu butayu bwa Sinayi mu ihema ry'ibonaniro ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa kabiri k'umwaka wa kabiri bavuye mu gihugu cya Egiputa ati: mubare umubare w'iteraniro ry'Abisiraheli ryose nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari, mubare amazina y'abagabo bose umwe umwe, abamaze imyaka 20 cyangwa isaga bavutse, abo mu Bisiraheli bose babasha gutabara. Wowe na Aroni mubabare uko imitwe yabo iri, mufatanya n'umuntu wo mu muryango wose w'umutware w'inzu y'abasekuru. Aya niyo mazina y'abantu bakwiriye guhagararana namwe. Mu Barubeni ni Elisuri mwene Shedewuri, mu Basimeyoni ni Sherumiyeli mwene Surishadayi, mu Bayuda ni Nahashoni mwene Aminadabu, mu Bisakari ni Netanayeli mwene Suwadi, mu Bazebuluni ni Eliabu mwene Eloni, mu Bayosefu ni Elishama mwene Amihudi wo mu Befurayimu, na Gamaliyeli mwene Pedasuri wo mu Bamanase, mu Babenyamini ni Abidani mwene Gideyoni, mu Badani ni Ahiyezeri mwene Amishadayi, mu Basheri ni Pagiyeli mwene Okirani, mu Bagadi ni Eliasafu mwene Deweli, mu Banafutali ni Ahira mwene Enani. Abo nibo bajya bahamagarwa mu iteraniro, nibo batware b'imiryango y'abasekuruza, nibo bategeka b'ibihumbi by'Abisiraheli. Mose na Aroni bajyana abo bantu bavuzwe amazina, bateranya iteraniro ryose ku munsi wa mbere w'ukwezi kwa kabiri. Amavuko y'abantu yandikwa nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina yabo umwe umwe y'abamaze imyaka 20 n'isaga. Uwiteka yategetse Mose, aba ariko ababarira mu butayu bwa Sinayi. Bandika amavuko y'Abarubeni, imfura ya Isirayeli nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Rubeni baba inzovu enye n'ibihumbi 6,500. Bandika amavuko y'Abasimeyoni nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Simeyoni baba inzovu 5,900. Bandika amavuko y'Abagadi nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Gadi baba inzovu enye n'ibihumbi 5,650. Bandika amavuko y'Abayuda nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Yuda baba inzovu ndwi n'ibihumbi 4,600. Bandika amavuko y'Abisakari nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Isakari baba inzovu 5,400. Bandika amavuko y'Abazebuluni nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Zebuluni baba inzovu 5,700. Mu Bayosefu bandika amavuko y'Abefurayimu nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu y'abasekuru ari. Babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose.
ababazwe mu muryango wa Efurayimu baba inzovu enye na 500. Bandika amavuko y'Abamanase nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Manase baba inzovu 3,200. Bandika amavuko y'Ababenyamini nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Benyamini baba inzovu 5,400. Bandika amavuko y'Abadani nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Dani baba inzovu 6,200. Bandika amavuko y'Abasheri nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe mu muryango wa Asheri baba inzovu 4,500. Bandika amazina y'Abanafutali nk'uko imiryango yabo iri, nk'uko amazu ya basekuru ari, babara amazina y'abagabo bose umwe umwe bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, ababasha gutabara bose. Ababazwe bo mu muryango wa Nafutali baba inzovu 5,300. Abo nibo babazwe na Mose na Aroni na ba batwara b'Abisirayeli uko ari 12, umuntu umwe wo mu nzu y'abasekuru yose. Nuko ababazwe bose bo mu Bisirayeli nk'uko amazu y'abasekuru ari, bamaze imyaka 20 bavutse cyangwa isaga, abo mu Isirayeli babasha gutabara bose. Ababazwe bose baba 6,350. Umurongo wa 47 igice cya mbere. Abalewi ntibabarwa, Uwiteka ategeka imirimo yabo. Abalewi nk'uko umuryango w'abasekuru uri ntibarakabaranwa nabo, kuko Uwiteka yabwiye Mose ati, ariko uwo mu muryango wa Lewi wo ntuzawubare, ntubarane umubare wabo n'Abisirayeli bandi, ahubwo Abalewi bagira abarinzi b'ubuturo bw'ibihamya n'ab'ibintu byo muri bwo byose n'ab'ibyabo byose, bajye baremerwa ubwo buturo n'ibintu byo muri bwo bwose, ari bo bajya bakoreramo imirimo, bajye babugotesha amahema yabo. Kandi uko ubwo buturo buhagurutse, Abalewi abari bo bajya babushingura, kandi uko bugiye kubambwa, Abalewi abari bo babushinga. Utari uwo muri bo wigizwa hafi no kubyishiramo yicwe. Abisirayeli bajye babamba amahema yabo, umuntu wese mu cyiciro cy'amahema y'ababo, umuntu wese ahererane n'ibendera ry'ababo nk'uko imitwe yabo iri. Ariko Abalewi bakikiza amahema yabo ubuturo bw'ibihamya, kugira ngo umujinya utaba ku iteraniro ry'Abisirayeli. Abalewi bitondera umurimo wo kurinda ubuturo bw'ibihamya, uko aba ariko Abisirayeli bakora, uko Uwiteka yategetse Mose kose ariko babikora. Igice cya kabiri. Itegeko ryo kubamba amahema mu byiciro 4. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, Abisirayeli bajye babamba amahema yabo, umuntu wese ahererane n'ibendera ryabo, kandi babo munsi y'utubendera tw'amazu y'abasekuru, berekeza amahema yabo ihema ry'ibonaniro bayarikotesha. Abayabamba iburasirazuba bajye baba ab'ibyiciro cya Yuda, kirimo ibendera ryacyo n'imitwe yacyo. Umutware w'Abayuda abe Nahashoni mwene Aminadabu. Umutwe we warimo abagabo inzovu 4,400 nk'uko babazwe. Ab'umuryango wa Isakari aba ari bo bahererana nabo. Umutware w'Abisakari abe Netaneli mwene Suwari. Umutwe we warimo abagabo inzovu 5,400 nk'uko babazwe. Bayarerwa n'ab'umuryango wa Zebuloni. Umutware w'Abazebuloni abe Eliabu mwene Heloni. Umutwe we warimo abagabo inzovu 5,700 nk'uko babazwe. Ababazwe bo mu cyiciro cya Yuda bose bari abagabo 1,000 n'inzovu 8,600 nk'uko imitwe yabo yari iri. Aba ari bo bajya babanza guhaguruka. Mu ruhande rw'ikusi hajya haba icyiciro cya Rubeni kirimo ibendera ryacyo n'imitwe yacyo.
umutware w'abarubeni abe Elisuri mwene Shedewudi. Umutwe warimo abagabo inzovu enye n'ibihumbi 6,500 nk'uko babazwe. Ab'umuryango wa Simeyoni aba ari bo bahererana nabo. Umutware w'Abasimeyoni abe Shelumiyeli mwene Surishadayi. Umutwe warimo abagabo inzovu 5 n'ibihumbi 9,300 nk'uko babazwe. Iri jambo rikungora kurivuga. Bahererwe n'ab'umuryango wa Gadi. Umutware w'Abagadi abe Eliyasafu mwene Dewedi. Umutwe warimo abagabo inzovu enye n'ibihumbi 5,650 nk'uko babazwe. Ababazwe mu cyiciro cya Rubeni bose bari abagabo 1,000 n'inzovu 5 n'igihumbi 450 nk'uko imitwe yabo yari iri. Abo abari bo bajya baba abakabiri mwihaguruka. Maze ihema ry'ibonaniro rye rihagurukana n'icyiciro cy'Abalewi kigenda hagati y'ibindi byiciro. Uko babambye amahema aba ariko bahaguruka, umuntu wese muri gahunda ye bahereranye n'amabendera yabo. Mu ruhande rw'iburangirazuba hajya haba icyiciro cya Efurayimu kiri mu ibendera ryacyo n'imitwe yacyo. Umutware w'Abefurayimu abe Elishama mwene Amihudi. Umutwe we warimo abagabo inzovu 4,500 nk'uko bisanzwe. Ab'umuryango wa Manase aba ari bo bahererana nabo. Umutware wa Manase abe Gamariyeli mwene Pedasuri. Umutwe we warimo abagabo inzovu 3 n'ibihumbi 2,200 nk'uko babazwe. Bahererwe n'ab'umuryango wa Benyamini. Umutware wa Benyamini abe Abidani mwene Gideyoni. Umutwe we warimo abagabo inzovu 3 n'ibihumbi 5,400 nk'uko babazwe. Ababazwe bo mu cyiciro cya Efurayimu bose bari abagabo 1,800 nk'uko imitwe yabo yari iri. Abo abari bo bajya baba abagatatu mwihaguruka. Mu ruhande rw'ikasikazi hajya haba icyiciro cya Dani kiri mu ibendera ryacyo n'imitwe yacyo. Umutwe w'Abadani abe Ahiyezeri mwene Amishadayi. Umutwe warimo abagabo inzovu 6 n'ibihumbi 2,700 nk'uko babazwe. Ab'umuryango wa Asheri aba ari bo bahererana nabo. Umutware w'Abasheri abe Pagiyeli mwene Okirani. Umutwe warimo abagabo inzovu 4,500 nk'uko babazwe. Bahererwa n'ab'umuryango wa Nafutali. Umutware wa Nafutali abe Ahira mwene Enani. Umutwe warimo abagabo inzovu 5 n'ibihumbi 3,400 nk'uko babazwe. Ababazwe bo mu cyiciro cya Dani bose bari abagabo 1,000 n'inzovu 5 n'ibihumbi 7,600. Abo aba ari bo basezera abandi bahereranye n'amabendera y'ababo. Abo nibo babazwe mu Bisirayeli nk'uko amazu y'abasekuru ari. Ababazwe mu cyiciro bose nk'uko imitwe yabo yari iri bari 6,000 n'ibihumbi 3,550. Ariko Abalewi ntibabaranwa n'Abisirayeli uko Uwiteka yategetse Mose. Uko aba ariko Abisirayeli bakora, uko Uwiteka yategetse Mose kose, aba ariko babamba amahema yabo bahereranye n'amabendera yabo, kandi uko aba ariko bahaguruka umuntu wese mu muryango we no mu nzu y'abasekuru. Turarangije. Ejo tuzakomeza ku Balewi igice cya 3 dukomeza. Imana ibaho umugisha kubara turi mu gitabo cyo kubara. Imana ibaho umugisha kandi n'ukuri nimucike intege, dukomeze gufatanya gusoma Bible tumenya ibirimo. Imana ibaho umugisha naho ubutaha.